Kuva kera na kare u Rwanda rwagize abahanzi b'inganzo iremereye ku buryo mu myaka mirongo indirimbo zabo zicurangwa kandi zikunzwe cyane, abenshi bitabye Imana gusa ku bw'amahirwe aba baracyariho. Ubwo bakiriho rero reka tubagaruke tunabashimira muri iki kiganiro. Ngaho rero nyemerera kuri iyi nkuru ngaruka ku bahanzi 10 bakuze cyane mu ruganda rwa muzika nyarwanda. Ikaze. Niba utarabikora kanda subscribe kugira ngo uruhererekane rw'ibiganiro byiza bijye bikugeraho hakibona. Ikaze. Nabatondetse nkurikije imyaka bafite. Ubwo ndahera ku bafite imyaka mike nsoreze ku bafite imyaka myinshi. Ubwo namwe muri comment muri buze kumfasha bashimire. Dutangiranye n'umuhanzi wa 10 ni Makonde Koshwa. Uyu ni umwe mu bahanzi bakanyujeho ndetse anakunzwe cyane by'agahebuzo mu mwaka wa 2005. Makonde Koshwa akaba yaramenyekanye mu ndirimbo harimo ngo Agaseko, Mujyane, imwe bagira ati niba mukunze mujyane, Bonane n'izindi zitandukanye. Makonde Koshwa impamvu aza kuri uyu mwanya yabonye izuba mu mwaka wa 1973, uwo muri uyu mwaka turimo wa 2025 afite imyaka 52 y'amavuko. Dukomeze n'umuhanzi wa 9 ni Masamba Intore. Nawe ni umwe mu bahanzi bafite amazina aremereye cyane mu ruganda rwa muzika nyarwanda. Inganzo ubwayo yatangiye mu myaka irenga 40 ishize. Afite indirimbo zirimo Kanjongere Njingi, Araje Araberewe, Rwagihuta n'izindi zitandukanye. Ubu ngubu akaba afite indirimbo ikunzwe cyane, ikaba imaze imyaka irenga 2, ariko ubu ikaba imeze nk'iyarayisohotse. Iyo ngiyo nta yindi ni Karamwira Udasumbwa. Masamba aza ku mwanya wa 9 aho yabonye izuba mu mwaka wa 1989, bivuze ko muri mwaka turimo wa 2025 afite imyaka 56 y'amavuko. Dukomeze n'umuhanzi wa 8 ni Ben Kayiranga. Uyu ni umwe mu bahanzi nyarwanda bubatse izina mu gihe kirenga imyaka 24 amaze mu ruganda rwa muzika. Ben Kayiranga yabaye mu ndirimbo harimo nka On You yakoranye na The Ben, Isekere, uwo mwana niwe n'izindi nyinshi zitandukanye. Ben Kayiranga aza ku mwanya wa 8 kuri rutonde kuko yavutse mu mwaka wa 1967, ubu akaba afite imyaka 58 y'amavuko. Dukomeze n'umuhanzi wa 7 ni Mavengi Sudi. Nawe ni umunyabigwi mu bandi, yerekanye ko ashobora kuririmba anicurangira ibikoresho bya muziki harimo na gitari. Mavengi Sudi yabaye ikimenya bose mu ndirimbo zitandukanye harimo Ku Munini, Gakoni k'Abakobwa n'izindi zitandukanye. Uyu munyabigwi aza ku mwanya wa 7 kuko yabonye izuba mu mwaka wa 1967, ubu akaba afite imyaka 58 muri mwaka turimo wa 2025. Dukomeze n'umuhanzi wa 6 Ngarambe François Xavier. Uyu ni umwe mu bahanzi bafite amazina aremereye cyane mu ruganda rwa muzika mu buryo budashidikanywa. Yabaye umuhanzi biramuhira ndetse nyuma yaho afasha abandi bahanzi mu gutera imbere mu rugendo rwabo rwa muzika. Urugero ni nk'itsinda rya Dream Boys aho bamwifashishije mu mashusho y'indirimbo bigeze gusohora yitwa 70, aho barimbaga bagira bati tuzarenza 70 turi kumwe. Ngarambe yamamaye mu ndirimbo nka Umwana n'Umutware, Mama Mwiza n'izindi nyinshi. Kuri rutonde aza ku mwanya wa 6 kuko yabonye izuba mu mwaka wa 1963, bisobanura ko ubu ngubu afite imyaka 32 y'amavuko. Dukomeze n'umuhanzi wa 5 bamwita Bushaija Pascal. Ni umunyabugeni impano ihebuje, yamenyekanye mu ndirimbo zirimo nka Dinarena, Nzarimba ndetse n'izindi nyinshi. Akaba yaravutse mu mwaka wa 1957, ubu akaba afite imyaka 68 y'amavuko. Dukomeze n'umuhanzi wa 4 ni Deogratias Bihoyiki. Ijwi ryiza n'imirya ya gitari binyuze amatwi biri mu byatumye Deogratias aba icyamamare mu muziki nyarwanda. Uyu musaza avuga ko afite indirimbo zirenga 200 yiteguye gukora umuziki nyarwanda aramutse abonye ubushobozi. Uyu nguyu imyaka 72 yamamaye ku ndirimbo nyinshi zamamaye hambere kuri Radio Rwanda, harimo nka Akabura Ntikaboneke ni Nyaro Muntu, Akaga muri Burende, Inyana ni ya Mweru na Nta Makemwa n'izindi zitandukanye. Kuri ubu ngubu Bihoyiki atuye mu karere ka Rulindo, umurenge wa Ngoma, akaba afite umugore n'abana 10. Igihe kinini yakimaze mu burezi aho yamaze imyaka 35 yigisha, gusa ubu ngubu yahekerewe ko kizabura ukuru. Dukomeze n'umuhanzi wa 3 Makanyaga Abdul. Makanyaga Abdul yavutse mu mwaka wa 1947, ubu ngubu afite imyaka 78 y'amavuko. Amaze imyaka 58 ari umuhanzi n'umucuranzi. Akaba afite amateka akungahaye mu muziki w'u Rwanda, dore ko afite indirimbo zakunzwe kuva kera benshi bakunze kwita ibisope. Makanyaga Abdul yavukiye muri komini ya Ngoma aho ari muri Perefegitura ya Butare, ari mu karere ka Huye. Ku myaka 3 yonyine, ni ukuvuga ngo ni mu 1950, yajyanye n'ababyeyi be i Muyinga mu Burundi. Icyo gihe bari bajyanywe n'Ababiligi
aho se Mama Kanyaga Abuduri yakoraga mu bijyanye n'amashanyarazi, ariko nyuma baza kugaruka mu Rwanda baturutse i Bujumbura. Yatangiye umwuga wo gucuranga no kuririmba ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi. Ubu ngubu afite imyaka 78, ariko mu myaka 58 amaze mu buhanzi aracyihagazeho cyane, haba mu ijwi ndetse n'ubuhanga mu gukirigita gitari. Afite indirimbo zirimo Rubanda, Nshatse inshuti, Hashize iminsi, Urukundo ndetse n'izindi zitandukanye. Dukomeze n'umuhanzi wa kabiri, ni Cecile Kayirebwa, Nyambo y'Icyeza nk'uko benshi bakunze kumwita. Niwe waririmbye indirimbo zirimo Tarihinda, Mpore Mpore, Twaze Twambaye Twajya He, Bumanzi ndetse n'izindi nyinshi. Uyu munyabigwi aza ku mwanya wa kabiri kuri urutonde kuko yabonye izuba tariki 22 Ukwakira mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatandatu. Ubu muri uyu mwaka turimo 2025 yujuje imyaka 79 y'amavuko.